Mumasaha y'urukerera rwo kuri wa kabiri nibwo inkongi y'umuriro yibasiye amazu akorerwa mu bucuruzi butandukanye mu mujyi wa Musanze, maze byinshi mu bicuruzwa birashya birakongoka ndetse n'amazu arangirika bikomeye. Bamwe mu batabaye ku ikubitiro twaganiriye badutangarije ko babonye inkongi y'umuriro ndetse n'ubutabazi bakoze kugeza ubwo yabajishami rya polisi rishinzwe guhangana n'inkongi y'umuriro, maze kubw'amahirwe iyo nkongi za guhosha ariko imaze kwangiza byinshi. Undi muriro rwatangiye saa kumi zuzuye, kinyamoto yageze saa kumi na mirongo itanu itagiye kuhagera. Twakoze ubutabazi, ibyangiritse sije kwa henshi hangiritse, henshi hangiritse pe. Ubutabazi twabukoze, ibyo dushoboye twabikoze. Undi muriro watangiye ari matasiyo kwa Kanuma, undi muriro watangiriye turazimya biranga yabana. Niba kinyamoto sikora kare eshatu, hari ya mbere yaje yavomye amazi bwa gatatu, ya mbere yazimye biranga, bagira ubwa kabiri biranga. Umuntu utayibonye wana umuriro wagurumiranaga cyane, amavuta yakaga, za gaze zigaturika. Twe twazindutse kare tuje gupakira amamodoka hano, ya mamodoka ya saa kumi, ya saa cyenda, saa kumi tugeze hano tubona umwotsi uracucumbye, tuba tugerageje guhamagara polisi ntiyadutindiye, yaje yirukanka. Ekubese umuriro azimye, irazimye, irazimye, irazimya, amazi ya mbere barashize. Biba ngombwa sasa ko tubanza yabanje kuzimye kumbita hejuru tumene ibiraho tubanza tuyoherezamo. Biba ngombwa ko batangira kutubwira mushaka ukuntu mwakwicaye mu maserire n'izo ngufuri, tangira turakubita. Urabona hano twazanye ibisebe impande zose, twarwanye n'amafirigo ibisebe, hari n'abandi batashye intoki zacitse, ari uwo firigo yaguyemo hano. Noneho bikigera mu makarito y'amavuta byo yabaye intambara ikomeye. Nawe reba guhera ku muryango umwe, bibiri, itatu, ine, itanu, itandatu, irindwi, umunani, icyenda, icumi, yose yahiye. Cumi n'umwe, cumi n'ibiri n'uw'inyuma w'ibirahuri, cumi n'itatu n'uwa studio, yose yakongotse n'akabari hari inyuma. Twashoboye kuganira n'umwe mu bacururizaga muri aya mazu yibasiwe n'inkongi y'umuriro, maze n'akababaro kenshi avuga ko inkongi yangije byinshi, haba kuri we ndetse no kuri bagenzi be. Gusa ngo ikibabaje ni uko nta bwishingizi bw'inkongi z'umuriro bageraga, ibi ngo bikaba byabahaye isomo rikomeye. Bampamagaye nko mu saa kumi bambwira ko inyubako yahiye, ubwo mpita mpaguruka ndaza nsanga polisi zageze zatangiye kuzimya, kugeza ubu ngubu sindamenya aho yaturutse. Gusa ubwishingizi njye ntabwo nari mfite, ariko ibintu byahiriyemo n'ibyo nashoboye kurokora, ibyahiye biratwara agaciro nka ka miliyoni umunani. Ubutumwa n'abacuruzi ni ukujya mu bwishingizi. Umuntu yakagombye gufungura umuryango wo gucururizamo yagiye no gufata ubwishingizi, kuko ubu iyo tuba dufite ubwishingizi twese nta kibazo tuba dufite. Umuhuzabikorwa w'ibikorwa bya polisi n'abaturage mu ntara y'Amajyaruguru, Chief Superintendent of Police Alexander Isenga, tuvugana nawe yagarutse ku by'inkongi y'umuriro ndetse n'ubutabazi bwakozwe mu guhangana nayo, aho yanavuze ko hagikorwa iperereza kugira ngo hamenyekane impamvu nyakuri yateye iyo nkongi y'umuriro, nubwo ngo hari ibikekwa ko bishobora kuba byayitije umurindi. Iyo inkongi y'umuriro yari ifite uburemere, kuko urebye uko iyi nyubako iteye mu gikari cyaho, hari abari bafitemo za stock ndetse hari n'abari bafitemo amafuru y'imigati, hari inkwi bakoreshaga muri ayo mafuru. Ikindi ni inyubako ubona ishaje, ni inyubako zimwe za kera, bivuga rero ngo gufatwa n'inkongi biro birihuta cyane gushya bitewe n'ibikoresho biyigize bya kera, ndetse n'ibyo byenyegeza umuriro byari muri iyo nyubako nk'izo nkwi ndetse n'ibindi bikoresho cyangwa se ibyari muri ayo mazu y'ubucuruzi. Kugeza ubu ntabwo iperereza riragaragaza icyateye inkongi y'umuriro, ariko icyo dutekereza duheraho, iyi nyubako igizwe n'imiryango cumi n'icyenda y'ubucuruzi. Muri iyo miryango cumi n'icyenda hari yari ifitemo za resitora, harahari amafuru y'imigati aho batekeraga imikati, ndetse hari n'abo usanga bafitemo za gaze bakoresha muri ubwo bucuruzi bwabo umunsi ku munsi. Turatekereza rero ko turi buheraho mu iperereza tureba icyateye inkongi y'umuriro, ariko kugeza ubu nk'uko bigaragara hari ifuru y'imigati ndetse
bigaragara yuko aho iyo furu yari iri nta n'umuzamu wari uhari hari n'inkwi nyinshi bigaragara ko hangiritse cyane turi burebe rero niba umuriro ushobora kuba baturutse aho hari furu y'imigati cyangwa se yaturutse ahandi no muri izo nyubako ubwo bizagaragazwa n'iperereza ubwo twateguraga iyi nkuru imibare y'agateganyo twahawe na polisi y'ibyangijwe n'inkongi y'umuriro yerekanaga ko inkongi y'umuriro ishobora kuba yangije ibintu bifite agaciro gasaga miliyoni 130 gusa ngo zabe inzu zibasiwe n'inkongi y'umuriro ndetse n'abacuruzi bazikoreragamo bose ngo nta bwishingizi bw'inkongi z'umuriro bagiraga nk'uko twabitangarijwe na polisi Gasto Nirembere BTN TV Ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango aho abanyamuryango ba FPL Inkotanyi bizihizaga isabukuru y'imyaka 35 uyu muryango wa FPL ubayeho hagiye kurwa ibikorwa bitandukanye aho aba banyamuryango bagabiye inka abaturage bitwaye neza mu bikorwa bitandukanye ndetse bakanagaburira abana mu rwego rwo kurwanya igwingira ndetse n'ibindi aba ngaba bagabiwe izi nka umva uko bashimira umuryango wa FPL Inkotanyi nabonye amahirwe yo gukora niteza imbere nafite izindi nka ubwo ngiye kugira inka muri eshanu ngira umukamo rito nka 30 ngira ubwo umukamo ziyongera ngira nka 56 urumva ari umushahara w'umufunksiyoneri mu by'ukuri ndanezerewe cyane kuko mu myaka mfite nakoze ibintu byinshi ariko nta muntu wari wakangabiye kugira ngo warafiyefu niba iya mbere ingabiye ndashimye rero ko ngabiye n'umugabo yatumye no kuba mpagaze ahamumbaza ngira ngo nukubera yo nshyizeho n'umuhigo ko ikizansaba cyose gishoboye nzagikora kubera ko hari aho yankuye hari n'aho yasize inka igira igisobanuro kinini mu muco w'ikinyarwanda inka ubundi isobanuro ubukire iyo ugize inka ubaye umukire umwe mu bafatanyabikorwa yo gutanga izi nka ndetse n'ibindi avuga ko ibikorwa nk'ibi ngibi babikora mu rwego rwo kwigisha urubyiruko abakiri bato kugira ngo bakurire mu maboko meza ndetse nabo bazaharanire kwitangira u Rwanda batere ikirenge mu cy'uyu muryango ngo rero natwe turi muri bamwe mu baba baragize uruhare muri contribution cyangwa se hatwe contribution yacu turi muri bamwe mu bagabiye kuko mu mukanya agiye kubona umuhango wo kugabira abantu bamwe na bamwe kubwo impamvu zitandukanye kandi bagaragaza ubutwari iki gikorwa twagikoze tuba twashatse kwimakaza umuco n'abato turera mu ishuri rya Rwanda Tivet School tuba twagendereye kugira ngo uwo umuco uri mu umuco abanyarwanda baca umugani ngo umwe uturutse bukuru kwira hose kandi inyana ni ya mweru ni ukuvuga ngo uwo muco turaga batoya kumenya ko atariho ku mpamvu ze bwite ahubwo ariho ku mpamvu za rubanda nyamwinshi ariho ku mpamvu z'abaturage ariho ku mpamvu z'abakikije akwiye gukurana umuco wo kumenya ko mu byo akora mu byo azageraho akwiye kuzagira uruhare mu kubaka igihugu akwiye kuzagira uruhare mu kubaka abaturage bamuzengurutse akwiye kuzikunda agakunda n'abaturanye nabo agakunda n'abandi bafite ikibazo kuko igihugu cyubakwa n'amaboko y'abaturage bacyo umuco rero ni umutima umuntu aravukana akaba ukarerwa tukawukuza kugeza ubwo babande abo turera ni bazavamo abayobozi b'ejo hazaza ni bazavamo abanyamuryango ba RPF Inkotanyi babayobozi ni bo bazavamo abayobozi mu nzego zitandukanye z'igihugu Habakurema Valens ni umuyobozi w'aka karere ka Ruhango avuga ko abanyamuryango ba FPL Inkotanyi by'umwihariko muri uyu murenge bitabira gahunda za leta gutanga mituweli gutanga imisanzu ejo heza ndetse n'ibindi ngo baza mu myanya ya mbere ariho anashimira aba banyamuryango ariko nanone agira icyo abisabira muri rusange maze rero dushingiye kuri ibyo ngibyo FPL Inkotanyi mu karere ka Ruhango bishimira ko abaturage bafite umutekano abaturage baratekanye abaturage bafite ubukungu barakora ibyo bamaze kugeraho ubuhinzi ubworozi imihanda amazi byose nibura uvuze amazi n'amashanyarazi byose bikaba biri hejuru y'ikigero cya 70% bisobanuye binini cyane kandi byose ni FPL Inkotanyi yabikoze kuba abantu dufite imiryango 80,000 mu karere imiryango y'abanyarwanda 80,000 mu karere yose bucya ikajya mu mirimo bukira ikaryama ikabitekanye igihe cyo gusenga ikajya gusenga igihe cyo gukora imirimo yose bisanzuye iyo ni FPL Inkotanyi ariko murakoze cyane urebye abanyamuryango ibyo twagezeho byose ni imbaraga zabo ni imisoro yabo ni umuganda wabo ni ugukorera hamwe
ndabasaba ngo muri no minsi miki sigaye ngo tugere ku cyo bitwita NST1 ari naho harimo imihigo yanya kwa chairman ku rw'igihugu ndabasaba ngo imbaraga twa dufite tuzikubishuro nyinshi kuko wasigaye igihe gitoya bwa umwe twari dufite bugumeho cyane buniyongere maze dukore cyane kurushaho aba banyamuryango ba FPL inkotanyi ibi bikorwa bakoze gusa ngo kuko n'ubusanzwe ngo bagenda bitabira gahunda za leta neza bakimakaza isuku umutekano ndetse n'ibindi ndetse biyemeza gutanga ibyo baba bafite byose kugira ngo iki gihugu cy'u Rwanda gikomeze gutera imbere ari nako bashimira perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ukomeje kukizamura akijyana heza ku rwego mpuzamahanga Nje ndi Shekhami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda.